aho nkuko mubimenyereye amazina ni Aime twa dukomeje kwiga mu gikoni cyacu uburyo dushobora gutegura amafunguro atandukanye izi saha tugiye kwiga gukora icyo bita cake mandas na mandas ataragera mu Rwanda cyane ariko shaka ko tujya tubikorera tubyikorera mu rugo ukaba wategura nka mandas 5 amandas 10 uri mu rugo mu gitondo ukaba warifatisha icyayi cyangwa igikoma Cake mandas ni irindazi rishobora kumara iminsi 5 ritarakomera ritarazana zanenge zindi ukabaribika ahantu hameze neza iminsi 5 ikaba yarangira nicyo kiza cake mandas irusha andi mandas Cake mandas ni irindazi riba rifite intungamubiri kuko riba ririmo ibintu bitandukanye haba harimo breba rikoreshejwe amata rikoririmo isukari ririmo secret vanilla ririmo chapa mandas ririmo bit of salt umunyu mukeya uko nabibabwiye iryo rindazi rikaba rimara iminsi 5 ribitse wende ushobora kurikora mu gitondo no hiturifata nko ifunguro rya mu gitondo ukazarifata umunsi ukurikiraho nta kibazo ntago riba ryatakaza karite yaryo riba rigifite karite abari rindazi ryiza cyane twatangira nkabereka nkabigisha uburyo isomo dukurikijeho nkabigisha uburyo dukora cake mandazi mu buryo bworoshye igihe wibereye mu rugo urabona iyi ni farini urapima igipimo ugiye gukoresha waza kina tugiye gukora nk'aka gakombe aka gakombe uku nguku kangana karuzuye cyangwa dukore tubiri nta kibazo nabona n'udukombe tubiri tujye gukora kuri cake mandazi zacu tujye gutegurira mu rugo ku buryo bworoshye goroheye buri wese tunudukombe tubiri Tukombe tubiri tuvuge ni ikiro kimwe cy'ifarini tugiye gukora. Mu kiro kimwe cy'ifarini ikintu cya mbere uhita ukurikizaho chapa mandas. Iyi ni chapa mandas mu cyongereza bayita baking powder. Mu kinyarwanda tuyizi mu giswahili nka chapa mandas. Ikintu ifasha mandazi yacu ni ukuba yakoroha cyangwa ikaba yafasha ifarini yacu kuba yabyimba mu gato ntabwo ari igitubura iki ngiki ngo kije kuyibyimbya cyane iki ngiki ituma ishya ku buryo iyo binabaye ngombwa irindazi ribona uburyo risaduka mu gato ariko chapa cake mandazi yo kuntu bayikora ntabwo bisaba ko hino ari yisatagura ukurikije kuntu yo iba imeze inakose ahabwi chapa mandazi iyifasha kuba ifarini yabyimba then irindazi ryanakomeza kuba ryakorwa aha ngaha mu kiro kimwe hajyamo ibiyiko bitatu bya chapa mandazi ibiyiko kimwe bibiri bitatu ibiyiko bitatu byonyine nibyo bijya bijyamo turangije turafata secret vanilla hajya mu imwe iyi ni secret vanilla urayibona mwese niyo ihita ikurikiraho secret vanilla na chapa mandazi mu kiro kimwe hajya mu imwe mu biro biri hajya mu ebyiri urumva uko ugenda wongera niko nazo ugenda uzongera iyo urangije gushyiramo secret vanilla na chapa mandas unyuzamo ifoke ukavanga ukoresheje ifoke cyangwa ugakoresha aka kamamiyo k'igiti ukabivanga ukumva ko ifarini yawe yoroshye
Yushoje kubivanga uhita ushiramo isukari wumvishe ifarini yoroshye. Ushiramo upima ibiyiko 15 mu kilo. 15 by'isukari. Nibiba bisaba ngo uzuze cyane, warangira uza ukongera ukamixinga ukavanga ukoresheje ka kayiko kawe kiyiko cyangwa ufite umutozo akaba ari wo ukoresha uvanga. Uku niko bakora chap cake mandas. Iyi niyo type yayo cyangwa ni uburyo tunyuramo dukora cake mandazi. Yushoje ushyiramo ikiyiko kimwe cy'umunyu agace ntabwo uba wuzuye. Clean as you go. Ikintu warangije gukoresha uhita ugikura mu nzira kugira ahantu hasigare hameze neza. Ubwo ibisigaye hano nibyo tutarakoresha. Yushoje ushyiramo utuvuta duke, ikiyiko kimwe cy'amavuta. Ikiyiko kimwe cy'amavuta nicyo ushyiramo warangiza ukavanga. Biterwa n'uko ibyo ugiye gukora bingana. Shiramo kimwe cyangwa ugashiramo bibiri. Ushoje gushiramo amavuta ukurikizaho breva ugashiramo ikiyiko kimwe n'igice kiba gihagije. Ukanyuzamo cya kiyiko cyawe ya mavuta agahwana n'ifu ku buryo utabitandukanye, utamenya ngo amavuta ari he, ya breba nashizemo iri hehe. Uravanga cyane kugira itaza kumvikanamo. Urabivanga ku buryo buri muntu wese ataza ngo ahita akubwira ati harimo iki n'iki, ku buryo ashobora kutestinga n'ifu tumaze gukora kuvanga gutya akumva ko atamenya ibintu biyikoze. Ku kubivanga uku nguku bidufasha kuba cake mandazi yacu yaza imeze neza. Urabona ni ibintu byoroshye wakora mu rugo mu buryo bworoshye, wakorera abana, wakorera umugabo, mu gitondo akabifata kuri breakfast, akaba yayifata kuri lunch mbere y'uko aza gufata ifunguro rya saa sita, mbere y'uko ahita arifata akaba ari ku kantu yamanza guhita afata, ntako bita starter mu Cyongereza. Mbere y'uko umuntu arya, ubundi hari uburyo tuziga uburyo umuntu ashobora gutegura utuntu umuntu ashobora kurya mbere y'uko arya, akereka igifu ko agiye kurya, yesa akamenyesha igifu ko hari ikintu agiye kucyoherereza. Kuko hanini impamvu dukunda kurwara igifu cyane nk'Abanyafurika cyangwa nk'Abanyarwanda ni uko igifu tukinaniza cyangwa tugitungura tukagiha ibyo kurya
bikinaniza cyangwa kitamenyereye cyangwa tukagitumura tukagiha ibiryo tutakimenyesheje ariko hari utuntu banza kurya nk'utu du cake mandazi utundazi biscuit udu chapati utu ke udu pancake sambusa byo ni ibintu ushobora kurya mbere yuko ubona ifunguro rya saa sita ukamenyesha igivuko kigiye kubona ibyo kurya ni mwubwo buryo tukora ino cake mandas ata ukayapima ukongeramo utuzi duke amata aba yashyushye uramanza ukayashyushya akaba kazuyaze ntabwo abira kongeramo utuzi cyangwa ashaka ukadushyiramo mbere ugashyushyanya kuruzuza ya amata irangije kubipima uhita ushyiramo igendo yasukamo mixi uvanga ukoresheje cya kiyiko cyawe runaka ni ikiyiko kinini ugukoresha ugakomeza ukavanga ukirinda ko bidafata kuko biba bifashe ifarini bifashe urabona ni ibintu byoroshye n'umwana muto yabikora ibingibi ni ibintu byoroshye cyane n'umwana muto yabikora mbese muri make yushoje urabona bimaze kwivanga cyane uhita kuramo cya kiyiko ugakoresha intoki ni ibintu byoroshye buri muntu wese yakora mu rugo rwose uburyo duponda iyi farini yacu ikintu watangiriyemo ukoreramo iyo ubona kiri kukujena urahindura ukabashyira kuri chopping board cyangwa ukabareba nk'ibase nini akaba ariyo uponderamo uburyo duponda iyi farini bitandukanye n'uko duponda indi farini yose haba ya chapati haba ni y'amandazi asanzwe iya cake mandazi ufata ibi byo hirya ubizanamo hagati gutya ufata ibyo hirya ubizanamo hagati ufata ibyo hirya ubizanamo hagati impamvu tubikora gutyo tufata iyi ngiyo hirya tuyizanamo hagati tukayikurura tukayizanamo hagati indi tukayikurura tukayizanamo hagati ni ukugira haze kuboneka mu inzira ya cake mandazi yacu ize kwisatura bimeze neza niyo tuba turi kuyiteka yani mubwo buryo tuponda tuvanga tuzana hirya tuzana utwo hino ari two dukoresha cyane nyuma iyo tumaze kubikora gutyo turayiponda ikanoga neza igashya ukajya ubyumva ko yahiye ubyumva mu ntoki yoroshye uje ubona ifarini yawe yabaye ready yabaye neza yahiye deni iba yanoze imeze neza kuko ntabwo irashya kuko yabihiye tuba duhise tuyikoresha ariko iyo ubonye yanoze imeze neza ufata utuvuta dukeya ukabashyira ku ntoki ukaba wayisiga kugira ibone ukuntu iza kubyimba yoroshye ize gushya yoroshye kuko iramutse tudashyizeho utuvuta yakanyarara ushyira ku mpande zombi hasi no hejuru gutya igiye gushya irabyimba ikabyimba neza ugashyira muri cya kintu wari wapondeyemo bwa mbere ukayisubizamo warangiza ugapfundikira iminota hagati y'icumi na cumi n'itanu ni kuyibika bingiye ukayibika ahantu hameze neza hizewe warangiza ugahanagura turabizi neza mu gikoni icya mbere ni isuku udafite isuku igikoni cyawe cyaba gipfuye gikoni ahanini igikoni ntabwo ari ibintu bishamaje ngo ujye ngo kwesitara ibintu impande zose organizasiyo yonyine biri mu gikoni cyawe nicyo gikoni ubundi ushobora kuba ufite utuntu dukeya cyangwa ibikoresho bike ukabyoruganiza ukabikoresha ibintu byinshi mu buryo bworoshye
ubwo yirangije guponda urahanagura ahantu wakoreye kubahanagura n'ishyika ryawe kugira ukomeze activities zawe ya minota 15 mu gihe uyitegereje ukaba wakora ibindi bintu mu buryo bworoshye ukaba wategura irindi funguro cyangwa ukaba wategura icyo uri buze gukoreramo amandazi yawe. Nyuma y'iminota icumi hagati y'iminota 10 na 15 ya farini yawe imaze kuba neza imaze gushya urayizana ukayikora muri cya kintu wari wayishyizemo ukayigarura hejuru nyuma ugashyiramo amavuta mu gihe ugiye gukata ugashyiramo amavuta nyuma y'amavuta mu gihe amavuta ari gushya iyo urayishoje uraza ugasukuma ya farini yawe kugira ubone uburyo uza kuyikata neza. Urasukuma witonze ntabwo ari haraka haraka witonze buhoro buhoro ushoje gusukuma ta cya cyuma cyawe ugakata hari stile zitandukanye ariko stile nziza ni iyingi yo gukora cake mandazi urabona bwa buryo duponda hagenda habonekamo type zigiye zitandukanye ushatse rino warimanyura ukabitandukanya ariko si byo tugamije cyangwa dushaka. Niko dukora cake mandazi. Ya wirinda ucungana n'amavuta yawe yaba yakazuyaze urirambikamo wirinda ko amavuta acamuka kuko yacamutse ririkarangura rigashya hejuru imbere ridahiye urishiramo amavuta amaze kuba kazuyaze kugira irindazi ryawe rize no kubyimba neza ryisature nuko ukoresha amavuta atarashya cyane ngo acamuke ndetse ugakoresha n'umuriro mukeya uko niko bakora cake mandazi. Bese urabona ubungubu bigenda bihindura kala amandazi ahindura kala ku muriro mukeye ntabwo ukoresha umuriro mwinshi iyo ukoresheje umuriro mwinshi irindazi rishya ridahiye ririkarangura ariko ukoresheje umuriro mukeya rishya ryitonze rigashya neza urabona nk'ubu ngubu riri guhindura kala riri gutangira kubyimba bitewe n'umuriro turi gukoresha nuko turi kurikora bitandukanye nuko wakora ari amandazi yandi asanzwe upfa gukubita mu muriro uko wiboneye cake mandazi ni irindazi ryoroshye wakorera n'umugabo cyangwa umugore w'abana bawe akarya intungamubiri zuzuye kuko twabonye n'ibintu birigize ubona uburyo riri kwisatagura ni cake urabona no mu maso biba bigaragara ko ryoroshye shyiramo duke nagukoresha nagushyiramo amandazi menshi kuko uryo ubwaryo rirabyimba rikisatura ya urabona amandazi yacu cake mandazi rwose habura gato kugira ngo rimere neza cyangwa rishye nk'uko tubyifuza koresha umuriro mukeya ukirinda ko rishiririra cyane koresha umuriro mukeya rigashya ryitonze rimeze neza urabona uburyo ryisatuye ni nka cake niyo mpamvu natwe turyita cake mandazi. Urabona ni uburyo bworoshye umuntu wese yakorera mu rugo wabonye umushyitsi ukaba arimukorera akafatisha icyayi utiriwe unyarukira ku muhanda umuntu akabona ko nawe ushoboye hari icyo ushoboye ya ni ibintu byoroshye wabikora wibereye mu rugo wabikorera abana mu gitondo ubyutse bakarya irindazi ryuzuje intungamubiri
zose zuzuyemo bakarirya bakanezererwa nk'umuryango. Abona cake mandazi yacu abaye ready kandi urabibona neza ko ukwisa biriranga bitandukanye n'uko irindi rindazi riba risa. Urabona riri hagati ya cake n'irindazi biratandukanye cyane n'andi mandazi twaryaga. Rifite gu y'irindazi ikagira gu ya cake. Umuntu unanirwa na cake iri ntiryamunanira, umuntu unanirwa n'irindazi iri ntiryamunanira kuko riba riri hagati. Urarirya ukumva rwose nta mavuta riba rifite, ntaki aba irindazi ry'umunsi rimeze neza. Thank you, murakoze, ciao ciao. Naho ubutaha ufite ikirori ukeneye gutegura mu rugo waduhamagara, amazina nyeme nimero ni za zindi 0786 50 76 22. Murakoze cyane.